Ese uyu mukobwa Ishimwe Liliane uyu munsi uri kwitwa umugore wa kabiri wa Irene Murindahabi ni muntu ki? Ese byagenze gute kugira ngo Irene yisange uyu munsi barabyemeye imbere y'abantu n'Imana ko agiye kumubera umufasha? Cyane ko Irene Murindahabi mu kubisobanura yasobanuye ko nyina cyangwa se mama w'umubyara mbere yo kugira ngo yitabe Imana yabanje guhura n'uyu mufasha wa Irene Ishimwe Liliane akamusaba ko ariyo bazabana akaramata, hanyuma nawe akumvira igitekerezo cya nyina. Ibi ngibi Irene abisobanura muri ubu buryo. Ikindi nashimiye Imana nuko n'umuntu nzabana nawe mama yagiye abizi neza ko iyo gahunda ihari. Wari waramumweretse? Yari yaramubonye, baranaganiriye, yari abizi neza. Ni nawe wansabye ko uwo muntu yaba uwo nguwo nyine. Reka noneho turebere hamwe ese ubundi Liliane Ishimwe ni muntu ki, akomoka he n'ibindi nk'ibyo. Ukoze subscribe waba ugize uruhare rukomeye cyane mu iterambere cyangwa se mu kwaguka k'uyu muyoboro mugari Aizo Empire, kugezaho amakuru yizewe n'ibyegeranyo bicukumburanye ubuhanga. Mu mwaka w'1999 nibwo umugore n'umugabo bari batuye mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye mu kagari ka Gahogo ho mu mudugudu wa Nyamazuru bibarutse umwana w'umukobwa wavutse mu bana 5. Gusa bisa nkaho mu kuvuka uyu mwana w'umukobwa yavukanye umugisha cyane ko yavukiye hafi ya Kiliziya ya Kabgayi ahahoze ari mu Gitarama. Si ukuvukira gusa hafi ya Kiliziya kuko mama w'uyu mwana yitwaga Maria, Imana imuhiruko ridashira, kuko nyuma yo kumubyara nyuma y'igihe gitoya avutse amwibarutse yahise yitaba Imana. Ibyo byose rero nubwo byagenze gutyo, uyu mubyeyi Maria mama wa Liliane Ishimwe yabanaga na se w'umwana. Nikuze Liliane yatangiye amashuri y'abanza ku rwunge rw'amashuri rwa Kabgayi B. Aha hakaba mu mujyi wa Muhanga, abenshi murahazi. Liliane Ishimwe yagerageje gusoza amashuri ye nk'abandi bose, asoreza amashuri y'abanza ku rwunge rw'amashuri rwa Kabgayi B. Ubwo ni GS Kabgayi B. Gusa amakuru dukesha abanyeshuri biganye na Ishimwe Liliane nuko ngo mu ishuri atari umuhanga cyane, gusa ngo yarageragezaga. Yahise ajya ku rindi shuri atangira muri O Level Senior 1 ahitwa Cité Nazareth Mbale mu murenge wa Shyogwe ho muri aka karere ka Muhanga. Gusa nyuma yo kwiga O Level ntago yakomeje ngo asoze kaminuza, yahise abivamo ajya kwiga imyuga. Nyuma y'ubuzima butari bwiza cyane uyu mukobwa yarabayemo, kuko yarabayeho nk'imfubyi, yari afite umwe muri bakuru be washatse umugabo w'umunyarwanda ariko bajya kwibera mu Bubiligi. Mu mwaka wa 2017 Ishimwe Liliane nibwo yahamagawe mu Bubiligi afata rutema ikirere abarerekeye asangayo mukuru we bajya kwibanira. Gusa bimwe mu byo abantu benshi batazi nuko uyu mwana avuka ababyeyi be bamwise Nikuze Liliane, nyuma bitewe n'ubushake bwe nanjye ubwanjye ntazi ahindura amazina ye yitwa Nishimwe Liliane. Mu Bubiligi yagiye ari umwangavu, gusa ubu amaze kumara y'imyaka irenga 9. Aha mu Bubiligi akaba ariwe yahuriye na Murindahabi Irene. Ubwo yageraga mu Bubiligi uyu muryango yari asanze wamwigishije gukora, umwigisha gushaka amafaranga. Yagiye akora imirimo myinshi cyane itandukanye ariko igamije gushaka amafaranga mu buryo bw'ibanga nanjye ubwanjye ntazi. Ubwo buryo Murindahabi Irene yahuriye n'uyu mukobwa Nishimwe Liliane. Ngayo nguko ngibyo ibya Murindahabi Irene na Nishimwe Liliane n'umuryango we wa kera, yaba umugore we cyangwa se umwana w'umukobwa, umukobwa w'igikundiro yabyanye n'umufasha we wa mbere. Njye wumvaga nitwa Mr Aizo. Kora subscribe kugira ngo utazabacikwa n'ibiganiro byiza nk'ibi bicukumburanye ubuhanga. Kuri wowe twabanye wakoze cyane, Imana iguhezagire.